Warangiza amafaranga wari bwishyire ku cyangwa ukajya kuyaha baby ngo aragukunda. Agukunda ate? Nkaye sha, umva, njyewe nzaharanira ikintu bita gushaka amafaranga kuruta gushaka umukunzi. Uwunkunda by'ukuri azabimbwira. Inshuti yanjye, ndagira nkubwire, ubu ngewe chéri wanjye niyo yambwira ngo yaheze mu buriri, nta n'igiceri namuha ntarigerera kuri terrain ngo ndebe se koko ararwa. Binabaye ngombwa namujyana mu banyabuzima bakamupima, nkareba koko niba arwaye. Rero inshuti zanjye, reka mbabwire, sibyo? Bakobwa bashiki bacu, nimutwemerere mureke kutubeshya urukundo, muduhe urukundo rw'ukuri kandi muduhe urukundo rutaturyarya. Natwe erega twe twabuze abatubwiza ukuri, mwebwe mutubeshya mugira ngo mwibonere amafaranga yo kurya. Reka mbasuhuze bakobwa namwe basore muri hanze aha ngaha muri mu bintu by'inkundo. Uyu munsi nzanywe imbere ya kamera namwe kugira ngo tuganire. Ugasanga umusore ari aho ngaho aricaye, ngo urumva ngo ngewe ngo mfite umukobwa unkunda, man, ngo arankunda, ngo niyo ntameze neza ngo nawe ntaba ameze neza. Umva nkubwire musore, gabanya ibintu by'imiteto hanze aha ngaha. Aba bakobwa nta rukundo badufitiye. Urumva uyu munsi ugasanga umukobwa ngo chéri, ngo narwaye, ngo urumva ngo ndashaka amafaranga ngo yo kwivuza, ngo kandi ngo urumva ngo imiti ngo irahenze. Ariko imiti irahenze katatanze mituweli igura bitatu? Ayo mafaranga kwaka wasanga ari nayo kujya guserukana chéri wiwe afite ku ruhande. Inshuti zanjye, nta rukundo ruhari. Urumva, nta rukundo ruhari, ahubwo wowe shaka ikintu bita ikofi. Uyu munsi niba uzi yuko uri umukene, urukundo rugendere kure. Niba uzi yuko ufite amafaranga, yitwaremo neza kandi urebe niba uwo muri kumwe koko agukunda, kuko nugendera mu kigare cy'uko ngo umuntu agukunda, barakubeshya. Urumva, weho reba ese umuntu turi kumwe amfata ate, antwara ate? Ukirirwa nyine wisha abantu ngo mana yanjye, ngo shahu, ngo chéri, ngo ejo ngo yarampamagaye ngo ansure. Ari kugira ngo kugusura ni iki? Ugira ngo hari ubundi bumanzi? Reka da, aragira ngo aze umuhe iyo tike imuzana n'imushubijeyo, ajyane n'ayo azarya iminsi 3. Kandi we wasanga uri muri ghetto, wabuze yo kwishyura, wasanga waba uraye cyangwa ugiye kurarira ubugari n'ubunyobwa gusa, ngo ugiye guha chéri wawe amafaranga. Uwo mukobwa urimo guha amafaranga, ejo nagushirana ntuzamenya ko yigeze anakumenya. Umusore wanjye, reba kure kandi wite ku bintu urimo. Ikintu bita urukundo, abakobwa bari hanze nta rukundo bafite. Icyo bagamije ni ukurya, mbese nyine akurye ipantaro uyigurishe, ishati uyigurishe, buri kimwe. Nibirangiza neza waramwitayeho, asige gasiya yigendere. Ndagira ngo mbabwire ngo nimushake amafaranga aho gushaka urukundo, kuko nuba ufite amafaranga urukundo rurizana. Ufite amafaranga urukundo ruzizana. Urumva, njyewe ndagira ngo aha hantu tubanze tuhashyire umucyo cyangwa se tuhashyire ukuri. Uyu munsi abana b'abakobwa bari hanze aha ngaha araguhamagara: "Chéri, urumva rero narakubonye nyine numva ndagukunze, ariko unyemereye twakundana." Yakubonye aragukunda kuzi nawe ngo nabonye chéri ngo yankunze. Ugasanga uri umuyedi cyangwa uri umukarani, urajya mu kazi, urajya gukora, warangiza ukaza usendingira wa mukobwa. Urwo rukundo agukunda ubizi ute ko agukunda? Ese igihamya ni iyihe? Inshuti yanjye, ita ku bukungu bwawe kuruta uko wakwita ku rukundo. Hanze aha nta rukundo ruhari. Aba bakobwa nta rukundo bafite, icyo bashaka ni ukurya. Wa ibifu byaragutse. Musore, wowe ugasanga uraye udasinziriye ngo chéri, ngo urumva ngo inzara, ngo imisatsi. Wowe inzara n'imisatsi ibyo yavukanye urabigaye. Ayo mafaranga ujya kumuhanga ashyireho inzara n'imisatsi, ibyo bintu ujya kumushyiraho agumanye ibyo yari afite, wabijya waretse kwisiteresa wishyiramo ibintu by'urukundo rudahari. Urukundo nta ruhari. Aba bashiki bacu rero ukuntu basigaye bateye, noneho ugasanga iyo mugiye guhura: "Chéri, urumva dore rwose ibyo kurya byashize, urumva ibyari bihari nari narahahiye rimwe, none kawunga yashize, umuceri." Arakwipfushaho kugira ngo umuhe amafaranga yo guhaha. Namara guhaha, ejo yayakubuzeho, araca aho agenda ajye kureba undi uyafite. Ikindi cya kabiri, ibuka ko uyu mukobwa urimo guha amafaranga ari buyahe chéri we uri hirya hariya udafite icyo afite. Urumva, untege amatwi unyumve neza, musore uri burebe iyi videwo cyangwa uri buyumve, uyitege amatwi uyumve. No muri comment mumbwire: ese urukundo koko wowe ruracyahari? Wowe ubibona uti? Ese chéri wawe mubanye muti? Ntabwo ajya kwaka utuntu twa hato na hato tudafite 12: "Mpa, inkorera umusatsi, nkorera inzara, chéri narwaye"? Weho chéri wawe agufata ati? Ese agusaba iki? Aho hantu numara kuhatekerezaho uriha igisubizo. Inshuti yanjye, ndagira nkubwire, ubu ngewe chéri wanjye niyo yambwira ngo yaheze mu buriri, nta n'igiceri namuha ntarigerera kuri terrain ngo ndebe se koko ararwa. Binabaye ngombwa namujyana mu banyabuzima bakamupima, nkareba koko niba arwaye. Nsanze arwaye namuvuza. Ariko ibintu byo kumpamagara: "Chéri, urumva meze nabi, naheze mu buriri." Ariko ukuri guhari ni ukuhe? Ese indwara ni amafaranga? Ubundi umuntu arwaye ni amafaranga? Kataguhamagara akubwira ngo "Njyana kwa muganga", akaguhamagara akubwira ngo "Mpa amafaranga yo kwivuza"? Ubundi mbere mutaramenyana yavuzwaga nande? Ninde wamwitagaho? Warangiza ugasanga wahiye ubwoba, wasaze. Nshuti yanjye, ayo mafaranga ubu uyabona yakuvunnye. Reka guta umutwe mu bakobwa, nshuti yanjye. Uwawe ni uwawe kandi arahari. Igihe nikigera umaze kubona ibyo ubona, uwawe azaza, sibyo? Kandi ubu abakobwa bari bunyumve nabi. Bakobwa banjye, ntimunyumve nabi, ntabwo abakobwa bose ariko mutagira urukundo, ariko ba bandi bari hirya kiri kopari ntashatse kuvuga ntarwo bagira. Rero nshuti zanjye, reka mbabwire, sibyo? Bakobwa bashiki bacu, nimutwemerere mureke kutubeshya urukundo, muduhe urukundo rw'ukuri kandi muduhe urukundo rutaturyarya. Natwe erega twe twabuze abatubwiza ukuri. Mwebwe mutubeshya mugira ngo mwibonere amafaranga yo kurya. Urumva nk'ubu umusore nkanjye, wenda urandeba ngewe Janvier, warangiza wambona ngo "Dore boga ifite ibiceri bya hehe se?" Ko wayobye ahubwo. Ariko ubaye unkunda, njye nkabibona ko unkunda, nakora buri kimwe cyose kugira nawe wishime. Ariko aho kugira ngo mparanire ibyishimo byawe birimo ibinyoma, ntabyo nzakora. Njye ndababwiza ukuri, umukobwa dushobora kuba dukundana cyangwa twarakundanye, umva, nagerageje kureba kuri buri kimwe cye cyose kugira ngo ndebe ko koko ankunda, ariko byarangiye mbonye ko nta rukundo amfitiye. Bro, ndagira nkubwire ngo reka va mu miteto, va mu mikino, jya ku cyangwe. Wowe ya mafaranga wari bumuhe, wikubita icyangwe, ivuta ryiza, ipantaro, ishati, inkweto, utambuke hariya ndebe ko abana bari hano ku mihanda batakurwanira. Warangiza amafaranga wari bwishyire ku cyangwe ukajya kuyaha baby ngo aragukunda. Agukunda ate? Nkaye sha, umva, njyewe nzaharanira ikintu bita gushaka amafaranga kuruta gushaka umukunzi. Uwunkunda by'ukuri azabimbwira, ariko nta mafaranga nzamushoraho, sibyo? Nagira ngo mbabwire rero, basore banjye, mwebwe munkurikiye aka kanya, mundebe imbere ya kamera, mwitondere ikintu bita gusesagura amafaranga. Uyu mukobwa urimo kuyaha, ejo azagukatira. Urumva, noneho ubibone neza ko atanagukundaga, agenda akubabaje ku rundi rwego. Nutekereza amafaranga wamutayeho, niho hahandi usanga no kwa Makuza bagiyeyo kwimanika. Ariko urarwana neza, wakoze ibyawe utuje, ukiyitaho, ukareka ibintu by'abakobwa. Bo bakobwa banjye rero, ntimunyumve nabi, ntimunyange, ntimuntere amabuye. Abafite urukundo murahari, ariko n'indyarya zirahari. Ntitwirengagize yuko hari abakobwa b'indyarya. So basore banjye rero, mukomeze mudukurikirane. Bakobwa beza, namwe mukomeze mudukurikirane, kandi ibintu by'uburyarya mubireke. Bakobwa, mubireke, mugire urukundo nyakuri, urukundo rutaryarya, rutabeshya, nirwo rukundo rugiraho rugera, sibyo? Aka kanya rero ndagira ngo mbashimire mwe mwadukurikiranye kuri kamera za Abeza Media TV. Iki kiganiro niho kizanyura, muzagikurikirane, mukande subscribe, like, share and comment, n'ibindi byinshi tubategurira, yaba filime, ibiganiro, amaprank tugiye kujya ducishaho. Ntimuzacikwe, kandi mujye mukomeza mube hafi, mutubwire no muri comment uko mubibona. Asante, murakoze cyane. Ciao ciao.